wa Repubulika Paul Kagame muri benshi rero mudukurikiye ariko kandi ni ikiganiro tugiye kuba turi kumwe n'ibindi bitangazamakuru bitari bike bya hano mu Rwanda turi kumwe na radio na televiziyo radio ndi TV1 KT radio radio 10 na televiziyo TV10 ishingiro isangano izuba radio Radio and TV Flash, Radio and TV Sibo, BTN TV, amaradio turi kumwe na Radio Sarus, Huguka, Country FM, Energy Radio, B&B, Fine FM, Kiss FM na Arroyo FM. Mwakoze kubana natwe, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, murakoze kuha Abanyarwanda umwanya wanyu, ndi kumwe na mugenzi wanjye Ngendi Marore Cleophas, ndi kumwe na mugenzi wanjye. Thank you, Excellency. My name is Abera Martina Kabagambe, and I work for RBA. I'm very honored and delighted to be here, Mr. President, and ready to have a fruitful discussion with my colleague and you as well. Thank you. Sure. I'm happy to join you. Murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mu butumwa mwageneye Abanyarwanda tariki ya 7 Mata, ubwo twibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi, mwavuze ko ubu umunyarwanda ntawe agomba gusaba uruhushya ku burenganzira bwe bwo kubaho. Icyo gihe nyakubahwa Perezida wa Repubulika mwatanze urugero rw'umubyeyi wahisemo kuvuma abicanyi abacira mu maso ubwo bamusabaga kubahitiramo uko ashaka ko bamwica. Urugero rw'uwo mubyeyi rubumbatiye yahe masomo kuri mwe kandi ni gute umunyarwanda yakomeza iyo myitwarire mu myaka 30 iri imbere. Hari ibintu bibiri mu masomo y'ubu cyacu abanyarwanda barakwiye kuba bavanamo guhitamo ibyo bakora ndetse ari byo biganisha ku cyo umubyeyi wavumye bashaka kumwica bamuhitishamo uko bamwica. Icya mbere ni amateka yacu dusanga mwe tuzi ya kera yanavuyemo no kwibohora, ibyo bikaba byarahindutse bikaba ariho tuganisha imyumvire ya politiki, kuvuga ko tutabaho nk'uko twabayeho muri iyo myaka ya kera. So ayo ni amahitamo rero ashingiye kuri ibyo ngibyo. Icya kabiri ni ukubaka ubuzima bwacu bujyanye noneho n'ayo mahitamo. Ntabwo wahitamo gusa ngo nurangiza wicare utegereze gusa icyo Imana izagushyira mu biganza ngo wakire. Icyo ushaka ko Imana igushyira mu biganza ngo wakire, ibyo biganza yabiguhaye n'ubundi ngo ubikoreshe. Guhaye amaboko ngo uyakoreshe ugire ushobore kuba umuntu muzima nk'uko yabigennye. Ibyo rero nibyo ubundi bikwiriye kuduha umurongo tugenderaho, nibyo bikwiye kuduha icyerekezo tuganamo. Hari ayo mateka mabi yahindutse, ariko noneho yahindutse ngo habe iki? Abantu babeho neza, bashobore gutera imbere, igihugu gitere imbere, Abanyarwanda babe bishimiye icyo bari cyo naho bagana, kandi ari bo babanje kubyigenera. Ibindi byose inkunga abantu batera gufatanya natwe bikaza byongera kuri ibyo ngibyo. Umuntu afashe n'urwo rugero haba muri iyi myaka 30 hari aho noneho nk'igihugu mu Rwanda cyahuye no guhitishwamo mu buryo bisaba ko gihitamo ibinyuranye ibibusanye n'iby'abantu bashaka kukinyuramo. Guhitamo Abanyarwanda bahisemo kera niho havuye biranavugaga byo kwibohora,
ariko nyuma yabyo kubaka muri iyo nzira yo kwibohora bishingiyeho kuri ibyo niho abantu bahura n'ibibazo kwa ari benshi cyane cyane biturutse hanze ndetse byubakira ku nabiturutse mu gihugu icyo mvuga ni ukuvuga ngo urebye ari amateka y'u Rwanda aya mabituzi yo muri 1994 ntabwo ari abanyarwanda gusa abanyarwanda ahubwo bashyizwe muri iyo nzira yo kwireba ko batandukanye ndetse yo kwangana bishingiye aho igihugu gihera aho ngaho kiradindira mu kwibohora rero icyo bivuze ni ukuvuga ngo aho twatangira iyo nzira turimo yo kwibohora yo gukomeza gutera imbere mu gihugu hari abo bitanezeza bo bakwifuza ko tuguma tudendiye dukennye ari byo biduherana icyo gihe rero muri kwa kwibohora harimo ikitwibutsa ngo erega n'ubundi nitwe dukwiriye kwimenya abandi baza bagira ibyo batubwira ko ari byo dukwiriye ibyo bazajya babyibwira babibwira ababo cyangwa abahandi ko twebwe tubyumva abo bandi ntabwo ari Imana yaturemye barabivuga n'ejo hazaza barabivuze usibye hashize kuko icyo mvuga ni uko n'ejo uzabisanga nibucya turabisanga isi ni ko iteye tugomba kumenya isi turimo ko iteye tukayifata uko imeze ariko ntitwemere ibitugiraho ingaruka zitari nziza yakoze nka kwa perezida wa repubulika umunyarwanda wa 2024 amaze kumenya adashidikanya ku Rwanda rukwiye ibyiza kuko birahari kandi aranabibona ingero twavuga nka stade amahoro amashanyarazi n'amazi hirya no hino mu gihugu mu baturage imihanda ya kaburimbo n'indi itari kaburimbo ariko itunganije mituelle de sante n'ibindi ibi rero byatumye nyakubahwa perezida wa repubulika uwo munyarwanda mwitegura kujya gusaba amajwi umuntu yavuga ko yihagazeho kuko arasaba byinshi kandi yamaze kubona ko bishoboka umuntu ntabwo yaba yibeshye nyakubahwa perezida wa repubulika avuze ko umuntu muhanganye muri uru rugendo twinjiramo rw'amatora ari mwebwe ubwanyu mu gushaka kugera ku birushijeho ariko kandi n'imbogamizi igihugu gihura nazo zarahindutse uhereye no kuba hari abumva twarageze iyo tujya mukunda no kubigarukaho ni iki kuri mwe mwabwira uyu munyarwanda umaze kumenyera ko ibyiza byose byemerewe kandi bishoboka ese yitege iki muri iyi myaka iri imbere kirenze ibyo mumaze kumugezaho icyo nabwira umunyarwanda cya mbere ni ukugira ngo tuvanemo ibidukomeza muri amateka y'igihe kitari kirekire gishize bihereye ku byo tumaze kugeraho tumaze gukora icyiza cyabyo ni uko byerekana ibishoboka kandi ko bishoboka iyo umaze kubona igishoboka rero kandi bigaragaza ko biturukamo abanyarwanda icyakubuza gukora ibirenze byiza ngo ugere kure imbere heza yaba ari iki ni ibintu byoroshye ni nko kwigisha umuntu umwereka urugero bereka abantu urugero rw'ibishoboka kandi ndetse bagizemo uruhare wenda batanazi cyangwa batumvaga ukabereka uko babigizemo uruhare uko ari bo batumye bishoboka gutyo niyo haba haraturutse inyongera ziturutse mu mfashanyo mu gutera inkunga guturuka hanze
ntibivanaho cya kindi wahereyeho cy'uko ari wowe biheraho. Ibyo rero ntabwo ari amakuru babwirwa gusa, ni ibyo babona noneho kandi bibageraho n'ingaruka mu gutera imbere mu buzima bwabo. Ibyo wavuze ari ibijyanye n'ubuzima, ari ibijyanye n'imyidagaduro, ari ibijyanye n'ibikorwa remezo bifasha muri siporo cyangwa iyo myidagaduro, ari ibijyanye n'imibereho isanzwe, ari ubuhinzi n'ubworozi, uko bitera imbere, uko abantu bashobora guhinga, korora, bakigaburira ndetse bagahahira amasoko yo hanze bakavanamo n'amafaranga. Ibyo n'ubundi niko bikwiriye kugenda, ndetse ntabwo turagera aho dukwiriye kuba twishimiye kuba turi, nubwo dutera intambwe. Niyo urebye ubukungu bakakubwira ko bukura, ari umwaka ushize birenze 8% cyangwa bigera mu 9%. Abantu bashaka gukora, abantu bashaka kwihuta, abantu bashaka kugera kure, uguma wumva ko ibyo bidahagije. Niba ari 8 uravuga ngo ariko kuki bitabaye 9, kuki bitaba n'10, kuki bitaba n'ibirenze, cyane cyane ubirebera ku bibazo biba bigihari byo kugira ngo bikemurwe. Niba ari amashanyarazi, nubwo wavuga ngo hirya no hino bigeze muri rusange 80% cyangwa se 70% hafi 77% bigera muri 80%, uravuga ngo ariko hasigaye 23% aho bitaragera cyangwa abo bitarageraho, nabo bakwiriye kuba bibageraho. Hari aho tuzi mu bihugu, mu gihugu cyacu, hirya mu ntara no mu turere, hakiri aho nk'amashanyarazi ataragera. Iteka cyo tuba dutekereza no kuvuga ngo nahagomba kuhagera, kuko ntaho dushaka ko hasigara inyuma. Bityo rero nicyo navuga ngo kwiyamamaza, kongera gutorerwa kuba umuyobozi w'igihugu birimo uwo ari we wese, twebwe dufite amahirwe yo kuvuga ngo hari ibyaturanze. Tumaze gukora mu myaka ishize tuyoboye abantu, n'abandi bafite ibyabaranze cyangwa ibyo bifuza ko byabaranga bumva ndetse banarushaho, niyo mpamvu baboneka bagashaka nabo kujya mu mwanya wo kuyobora igihugu. Ibyo ni uburenganzira bwabo, ariko uburenganzira bundi ni ku baturage guhitamo bishingiye ku cyo wabonye, ku cyo wagizemo uruhare. Ngirango uribuka hari umuturage umwe wigeze ubanza ari mu matora y'ubushize cyangwa hagati mbere gato, watanze urugero wavuze ngo we ntabwo yirahira uwamusezeranije kumuha inka, yirahira uwayimuhaye. Ubwo ni ukuvuga ngo n'uwamusezeranije ko azayimuha cyangwa umusezeranye ko azayimuha, nawe aragira neza, ubwo nibigera ko azayimuha ubwo azamwirahira, ariko ntibibagirwe uwayimuhaye. Naho turi rero ubwo n'uwayiguhaye azakongera indi n'ubundi, cyangwa aguhe n'ibindi birenze ibyo. Ririya jambo ry'uko
ntatekereza ko the main challenger of you is yourself. Yes, nibyo nibyo ubona kuvuga ngo nange ni mu bitekerezo byanjye no mu mikorere no kuvuga ngo icyo ntakoze cyashobokaga mu gihe gishize ngomba kugikora nkongeraho n'ibindi bijyanye n'igihe bigezeho nicyo bivuze kuko ntabwo bijyanye rero no kuvuga gutera imbere kurushaho kuri buri wese ariko noneho no kuri buri wese n'uzabatora no kuvuga ngo ariko uruhare twagize muri ibi twarushaho kugira uruhare kugira ngo noneho ibintu birusheho no kwihuta nanjye ubwanjye icyo mba nibaza cyangwa icyo numva mvana mu bikenewe cyangwa mu byifuzo no mu bitekerezo by'abantu ni ukuvuga ngo ese nanjye niyo naba nshimwe ngo nakoze ibintu byiza ntibyashoboka ko nakora n'ibirenze nicyo mvana muri ibyo ngibi yo kuvuga ngo mu ipiganwa ry'ubuyobozi ndi ku nshuro ebyiri kuko wenda ibyo abababaririza urutizo uko byaba bibarwa kose ibishimwa ko twagezeho birumvikana ni nabyo abantu bashobora guheraho bahitamo ariko kuri njye igihe bakora ibyo byo guhitamo mba mvuga ngo ibi ni byiza ariko n'ejo bikwiriye kuba birusha ubwo ni ukuvuga ngo rero bifite icyo binsaba kirenze wenda icyo nashoboye gutanga mu gihe cyashize cyangwa cyangaragayeho Thank you, Excellency.